Kora subscribe wowe mbonye uherereye i Nyagatare cyangwa i Gatsibo, ahantu murahazi neza cyane bahita Igabiro. Njyewe uhabagejejeho nitwa Rwadukani ku muhungu wangu ubwo mwamba utambikiye umwanzi udatinya rushyushyu utabarira mu bambere bakamwikanga ibintu udataragera bati umuhungu inzovu byivanzemo. Umusizi uhangana ubuhanga akarara amajoro ahanga agahora n'ingorane agaharanira guhangamura imitima y'abakunze n'uwinangiye akamugarura mu rukundo atumwumvuje urwanjye reka mpamagare urwanjye ruze nuze nkunde ngwize ituze. Ndi igiti kidahundura kitaraza buri muhinzi, inganzo yanjye ituma buri muhigi atanu umuhiga akesa umuhigo yahiganye n'abahiga mu nganzo ngari ya Gerard, inganzo itaganzwa itayoba n'iyobywe na rucantege kuko iteza intambwe benshi bagana mu byishimo. Kora subscribe nyamuneka. Twatembereye ishyamba rya Gabiro, aha rero turi ni i Gabiro, abantu b'i Gatsibo n'i Nyagatare murahazi neza cyane. Kora subscribe niba ukunda ibisiga iminsi iri imbere, ifite ibihangano bimeze neza cyane kabisa. Ngenda umuheto ndangamirwa ku rugamba, ndi rudatetereza rudatererana imarirwa kurusha ku rugamba, nkaba rutetereza ababisha urugamba rusabikanya amakuza. Kora subscribe dukomeze tubane. Abantu mutazi ishyamba ry'Igabiro ni ahangaha rwose, ni ahangaha murimo mureba rwose, murabona ko ari rinini cyane.